Mbanda nataha wicara uvuga ati boss mbabarira burya cyagiye nabeshyeye mabuja. Reka sha barakubeshye, mbabarire cyangwa unabyihorere. Ninjye watetse kandi byararaye. Mva imbere nagusatura urwo rutwe uninze imbere. Mama, dore uyu ni umudamu wanjye yitwa Bijou. Uyu ni umuvandimwe we. Bijou, warashatse? Mama. Mama. No. Reka niba bashiki bawe nakubwiraga. Ngo iki? Abo ngabo ni bashiki bawe? Urabona amasaha atari kudushika twagiye. Kosha, ko musigaye mubyuka buri munsi mugenda muzi ko boss yagiye mu bitaro kubera igihumure n'agakuru kawe nkaba narakabuze, guma mugenda musiga nka muzi ko ntiwasigara igihe nyine. Shaba ntabwo uzi ibijya mbere. Jya uhangana n'imirimo yanga, ntabwo uzi ibijya mbere. Ibikize? Mwana, Bijou yarasaze. Ngo iki? Yarasaze, asigaye yiruka imihanda, byarajaguye neza neza. Akumva nk'ukuntu uvuga ngo mushiki wawe ngo yarasaze. None se yasaze bigenze ute man? Bwira neza. Yarasaze mwana. Nyine byagenze ute? Hano wari uzi ko ari mushiki wacu. Mushiki wanjye? Ariko wo mu bitabo. Bijou n'uyu mukobwa ni sister wanjye. None se Bijou arinda asara asarashijwe n'iki? Ese ubundi uri mu iperereza wowe? Ushatse kumbwira ko ibintu byabereye hano ntabyo uzi? Yewe data. Umuntu aha ngaha uri guteka gusa, ari ukurya, nta kintu kijya mbere. Mureke tugende. Niba Bijou kwerekana na itonde, cyo. Niba Bijou ari mushiki wa boss, ko numvaga nshobora gukubita imbere ibintu bimeze nabi, ngo uvuga ngo ibisaza n'ibishiki byararyamye, ubwo ni gute abashiki n'abasaza baryamana? Ibyo birakureba. Ntabwo nabona ukuntu bisobanurira, birashekeje, biranababaje. Yaryaga mushiki we mwana. None se Bijou yagiye aho nari kugiye mbanza niba Yarasaze mwana, yarasaze. Yarasaze? Yarasaze mwana. Ariko rinda. Akumva nk'ukuntu uvuga Nta ngo mushiki bintu wawe ngo by'inda. yarasaze. Ah, yarasaze. Niyo sinanabyakira ko ari sister mwana. Ukuntu yamfata. Shamani yamufashe nabi. Uri kubwo mwana. Tugende rero. Iki tugende rekana na jama wacu ariko. Yarasaze, tugiye guhora tumwiruka ngo tumugorore mu rugo, byaranze. Nakanyeze se nkakirukangana mani, ubu kadukoreraga mani, mugende murebe boss niba umbabaje. Ashoboye. Ni jyenyine. Abandi se bagiye he? Ko umaze iminsi mpamagara Bijou nkumva nimero ye ntayiriho. Bijou yarasaze, Bijou yarasaze, ubu ngubu arirukanka yikoreye amashashi, amabasi, amasafuriya, byose yarasaze. Ahubwo ni wowe ahubwo ufite ikibazo. Bijou se yasaze ate? Ariko jama, ubwo niya magambo yawe, mbabarira umbwire. Ngaho munyumvire ngo y'amagambo yanjye. Ubu tuvugana Alliance na Rick bavuye hano bagiye kureba boss mu bitaro, yaguye igihumure kera. Ikintu si ibyo bintu nkaba nabizi. Yaguye igihumure se azize iki? Ntabwo nanjye ndi kwibaza impamvu uri kubimbaza kandi mba nzi ko ibintu byose biri muri uru rugo ubizi kundusha. Mbese nari kubibwirwa nande? Aho akabimbwiye ko ari Aline akaba atakiba hano na Umva. Bijou nari nje kumureba, nari maze iminsi muhamagara nkumva telefone ye ntabwo iriho. Ukuntu gahunda zimeze, Alliance, Rick, Bijou na boss, si abantu bane ndi kukubwira, bose bavuye mu ndimi. Kuri umurwayi ahubwo ari wowe. Bavukana bate se? Bijou ni umugore wa Mbanda, bavukana bate? Akaba na mushiki, urumva amubereye mushiki n'umugore, ibintu bibiri. None se yashashijwe n'iki? Si icyo ngicyo boss iki cyamutaye igihumura agasinzira akaba atarakanguka n'ubu ngubu. Nese ibyo bintu mwabibwiwe n'iki? Ah, bimenye muri iki gitondo. Alliance na Rick bagiye gusura boss kwa muganga, ntabwo arava muri koma. Aha ubu ari mu bitaro, ndarabaguye igihumure, Bijou yarasase, ubu ariruka mu muhanda nta nuko bazi iyo yirukira. Inka yanjye, ndumva wiki ayo makuru urayazi neza, uyahagazeho? Cyane wowe kabyara, mbyumvishe muri iki gitondo, ariko amakuru ni impamo kuko ntago Alliance na Rick bahagararana bari kumbeshya. Nibyo rwose, n'amaso yabo yarabona ko harimo akantu k'agahinda. Narasaze. Izi ni ingaruka z'icyaha ariko ntabwo mbyumva. Sawa none. Tegereza none bazave muri koma nabikumvisha. Ugende ubwo mbikubwiye nkumva ntabwo uri kubyumva neza. Ntabwo ugende ngo ntabwo uri kukujyamo. Ntabwo mbwira ikintu ndi buguhereze. Ubanza unakore ku munwa nyine. Yewe, se ubundi ndaguma mu rugo rw'abandi badahari. Ese ubundi Mbanda arwariye nzajye kumusura. Aha, urandenganya. Numva ngo ari mu bitaro tu. Ntabwo nzarwariye. Ntacyo ndaza guhamagara Rick ndangire ubundi nzajye kumusura. Ntacyo mpa amazi. Ibintu ntabamo ntabibwiye Aline. Kwiki? Halo? Uraho neza Aline? Yesu we, Zura. Uraho. Amakuru. Amakuru ni meza. Mana yanjye nari ngukumbuye. Mana uzi ko uvuga nari ngiye kuguhamagara wakintuwe. Mbabarira ureke nkubwire. Ubu tuvugana ndi iwawe. Iwanjye? Iwawe nyine. Vuga ngo wahoze iwanjye waka. Umva. Ntabwo nari kuhava ntabikubwiye. Ngeze iwawe ngiye kureba rya shyano ry'umugore nubwo twiyunze ariko nyine urabizi. Cyakizungereza se ntarama. Wajya ureka gutukana. Umva mbabarira retse nkubwire. Ngezeyo nsanzeyo wa muhungu wawe. Umuhungu wanjye? Ntuza Jama wacu. Gusha. Umva. Ambwiye amakuru ngo ko Biju na Mbanda bavukana. Ngwiki? Hey! Umva Biju na Mbanda baravukana. Ubu tuvugana. Mbanda ari mu bitaro. Ngwiki ntabwo numvise kurya hembe ngo ni mushiki wa Mbanda. Ihembe vuga ibaba. Umva ngo baravukana. Noneho ikintu kirenzeho. Ubu Biju ni umusazi yirirwa atoragura amashashi mu mujyi wa Kigali. Yataye amashashi Biju. Ayiwe umva. Ahubwo gira utahe iwawe. Mbanda narabimubwiye ngo wirukane umugore ugugu ukaza nurimira nahagarara abone. Umva kabi gasekwa nakeza gusa. Kiriya ni ingaruka z'icyaha narabikubwiye. Yewe we ukuntu yantumbuye ngo ninjyane ngende n'uruzingo rwanjye ntankeneye. Yewe mama si we wabona. Umva. Tuza rero ubu bari mu ngaruka umuhungu wanjye niwe ubimbwiye ariko kamubwira. Umva mbabarira uzansure tubiganire cyangwa ugire utahe uzi iwawe ubundi nze gusura. Reka batora amashashi aho ubona Mbanda bari bambwiye ngo arapfuye nta soni ngo ntahe. Yewe ndiwe naza ngapakira ibintu byanjye nkabijyana. Kuzukuru umusazi. Baravuga ngo inzoka yakwanze amata ikaruka amaraso. Nahagarara abone. Ni mwampamagaye cya gihe mu rugo rwanyu. Ngo mubashe kunyunga nawe ntiyumvishe ukuntu ambwira ngo ndashaje ngo ibiki n'ibiki ngo naho Imana azaba ijana ngo ntiyansubiza mu rugo. Nahama abone. Umva njye ndi wowe naza. Bikagenda nkaza kurwaza agasazi. Mwaza kumurwaza. Ni bene wanyu ni muramukazi wawe. Umva nkubwire sheri. Umva turaza kuvugana ningera mu rugo. Urabizi wa muhungu wanyu avuga nayo atavuzwe. Atazagira ibyo avuga uramenye. None se ubwo ushaka rwanjye ndetse ngo rumeze rute? Umva mbabarira. Ndaza kubikubwira nageze mu rugo umuhungu wanyu ataza kunyumva urabazi. Sawa sha, sawa ariko nukuri ngukumbuye byo gupfa. Ngo sheri turaza kuvugana kantaye. Sawa urakoze mama kuyampa. Se mwana ko yatinze. Jama. Jama open window. None se Ricky ko nawe muzanye? Ibibazo wowe uri kubaza wamuhiza ahantu hose shaka twamubuze kabisa. Nkamubuze? Uramubuze disi. Byanze kumufatisha byanze. Cyakake Ariya sinkubeshye. Ndambiye guhora nirukanka inyuma y'iyi beach aho bigeze. Kamva ariko ukuntu ubuvuga ngo ni. Harya ni sister. Nta nubwo ndiyakira ko ari sister. Disi uwo muramubuze. Si nk'iki kiba kibazo iki? Imana urabazi icyo wumva. Ko numvishije ngo iyo umuntu yasaze wese asarira mu myanda. Ubu tayari yageze induba. Nashuranye ngo ujye kumukurayo ukajya ugabanya ibigango. Erega mba ndi kubarangira. Ariko mwebwe ntabwo muzi kwitegereza. Njye narebaga Biju nkabona afite akino kahongotse nka ka boss. Nkahita mbona ko bavukana mwana. Naho se boss bimeze gute mwana? Gikora ki boss wawe ashaka kuzakira wenda ntawe. Ntakebe cyane. Akibaza nyihembere. Ubwo mbese nk'ibintu biba bikibabaje. Zana amazi aho ngaho ugabanye umunwa aho ngaho. Yenda zana amazi nta rimwe. Kandi uzi ko ari byo. Iyo umuntu afite ibibazo byinshi akanywa amazi, stress ziragabanyuka mu mutwe we. Cyangwa dusa n'amazi ugabanye ibigambo aho ngaho. Soni. Uranywa litiro zingahe? Ngiye nkuzanira amazi. Mwana wazanye amazi kari kubugurya Imana. Ko ngusabye amazi se ngusabye nguzane litiro zingahe? Mva hejuru jama. Gira vuba kandi ntuneshe umutwe. Ariko Biju spirit serious njye ntabwo ndakira ko muri bashiki banjye mwana. Sinkubeshye. Cyakora icyo reka nkubwire. Tugitereta nawe warakoze kunyima ibaze yomba. Mwana we unayi nari gusaba. Naramaze rero. Nshaka kuguhereza ngo bikongurike. Sibura mushiki wanjye. Your sister. Kiwande ariko urabona ubu turi mu mwanya wo gushinyika. Mbona ntera haleluya kubona nta bintu bigeze. Warahora unyima unyirya. Nibyo byari biguhangayikishije. Ese abantu bakundana barabikora gasito barabinyuye mba nanjye narasaze. Jama nagutera ingumi. Usigare muserebra ndabona ntazi byanje. Ubusuzanye injerekana aha ngaha hano ni ku kazu k'amazi. Bitewe n'uburyo nakubonaga wabonaga ufite inyota y'ikirarane. None n'imisozi yose wirukanze ushaka mukuru wawe ukamubura. Ufite agahinda gakomeye cyane. Nayirukanse so ngiye. Biragaragara. Genda usa n'ikirahuri cyangwa n'igikombe. Soni. Ariko ubundi uru nguru barutoraguye. Nabonye ko babanje gusara mbere yawe. Aha. Kuchinaka. Banda. Ndakwemera. Inzu yanjye iri. Inzu yanjye yanko nayisize hano kuko. Inzu yanjye yimutse.